Nashakanye n'umugabo bita mugenga jire twasezeranye 2008 kuri tariki 11 z'ukwa 12 ahitwe ngoma mu karere ka Huye mu murenge wa Rongo mu karere ka Rongo aravuga inkuru yitwa k'Imana Claudine usaba ubuyobozi kumurenganura nyuma y'igihe kinini arenganwa tariki ya 11 kubaza 2008 nibwo k'Imana Claudine yasezeranye byemewe n'amategeko na mugenga jire mu murenge wa Ngoma mu karere ka Huye nk'uko bigaragara mu byangombwa avuga ko ngo nyuma kugenda munaniza yaje gutwara umwana we mukuru nyuma y'igihe kirekire umwana agarutse nibwo yamenye ko yabanaga na mukase ngo nyuma yaho nibwo ibibazo byatangiye kuvuka ahagarika kumufasha ibyatumye ajya muri minadefu kugaragaza ikibazo cye dore ko uyu mugabo wasanzwe ari sirikare mu ngabo z'u Rwanda dufitanye abana babiri kigero cyarageze akajya ndushya agenda garuka hanyuma igihe kiragera ntwara umwana mukuru witwa Ivani kizere mugunga amujyana ngirango amujyanye kwa nyirasenge nagiye ngigisenye nkamubura nkagenda nkamubura bigezeho arambira ngo yagira ngo arewe ubwo ndibwanjye aho bushingiye kuko niwe wabaga wampamagaye agira agahinda ko mu mutima ko kuba ntafite umwana ariko igihe cyeje ubundi muri corona mu kwa gatandatu nkomeza kumwinginga ngo amume aho amariye kumumpa umwana yanganirije ukuntu yabanaga na mukase amukubita amufata nabi abwira ukuntu yize ku bigo bine umwana wigeze mu kane numva yiga ku bigo bine numva ni ikibazo nibwo nabwiraga papa ko ntazongera kumumuha umwana mpamagaye papa wiwe ndamugana isongera kumumuha arambira ngo ntazongera kunyishyurira amafaranga y'ishuri nibwo nagendaga kuri minadefu babwira ikibazo barebye muri mashine basanga harimo umudamu bita mukamurenzi solange ndababwira nti ntago munsi barebye basanga bafitanye abana batatu uwo yitwa gatatu n'uwanjye ngaha niho yaje kumenyera ko umugabo wafite undi mugore babana kandi basezeranye imbere y'amategeko witwa Mukamurenzi Solange uyu mugore ngo bigaragara ko bafitanye abana batatu nyamara muri abo bana batatu hagaragara umwana we w'imfura wari waratwawe na se ibi bivuze ko uyu mugenga jire yasezeranye inshuro ebyiri imbere y'amategeko kandi umwe mu bana be yanditse ku bagore babiri batandukanye Akimana Claudine avuga ko ngo ubu nta uburenganzira afite ku mitungo ye kubera ko ngo yatujwemo Mukamurenzi Solange umugore wa kabiri washatswe n'umugabo we Akimana Claudine avuga ko ngo nta bushobozi afite bwo gutunga abana ndetse no kubarihirira amashuri dore ko ngo n'ubuzima bwe bwa buri munsi bumugora kuko ngo abana mu bukode cyifuza nyamukuru nuko bampa uburenganzira ku mazu yanjye ari inyamata imwe yarayigurishije iyindi bayirimo bakampa nanjye aho kuba kuko afite uburenganzira bwo kuba mu mitungo yanjye abana bakiga nk'uko bisanzwe kuko ndabona ama nta kwiga kuko njye nta bushobozi mfite kandi nkifuza yuko niba ari umusirikare nahabwa memaye ngahabwa mishopu ngahabwa uburenganzira kuri konti y'umugabo wanjye twasezeranye asaba ubuyobozi kumurenganura agasubiza uburenganzira nk'umugore wasezeranye imbere y'amategeko ndabasaba ko bakubahiriza uburenganzira bwanjye nimba naraberetse igipapuro cyerekana ko nasezeranye nawe nawe akiyemerera ko nta divorce twigeze dukora nkiri umugore we byemewe n'amategeko ndifuza yuko ari jye wagira uburenganzira mu mutungo we kuko agaciro bagahaye uwa kabiri agaciro bakagahangira BTN TV yageje kuvugana na mugenga jire ku murongo wa telefone akimara kumenya ko ari itangazamakuru rimushaka amakuru adusubiza agira ati aya Mazara dukupa umunyamanga nshinga bikorwa murenge wa Juru mu karere ka Bugesera uvugaho kuba yarasezeranyije uyu mugabo bwa kabiri mu mategeko yabwiye BTN TV ko asezeranye abazanye ibyangombwa kandi abasezeranije bose babimuzaniye bityo ngo uwaba yarabirenzeho yakurikiranwa n'ubuyobozi ku giti cye nta muntu uzi nasinzwe muri ubwo buryo uko nsezeranya abanyarwanda cyangwa abanyamahanga bujuje ibisabwa hari ibyo dusaba kugira ngo dushingire abantu abantu nashingiye bose nta n'umwe utarazanye ibisabwa niba hari akaba yarujuje ibisabwa twebwe akabiduha icyo gihe yasuye cyangwa icyo kubeshya ubuyobozi bwabimuhaye mu gushaka kumenya byinshi kuri iyi nkuru BTN TV yagerageje kuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Bugesera ku murongo wa telefone Richard Mutabazi ariko atubwira ko iki kibazo atarakizi atubwira ko ngo ugiye kugikurikirana mu maguru mashya kugeza ubu nta kibazo ntabwo muzi nta kibazo yambwiye sinamenya nini keretse niba yaraje wenda akangura mwamufasha mu buvugizi bwo kuvuga ngo ntibakiri umuntu yarakuze ariko nari nta pointimenti mwayimusabira nkayimuha
nari nimaze kumenya ikibazo nibwo namenya niba kinarimo niba n'ikibazo kirimo nari ikosa ryabaye n'iki umuntu yamufata ariko kugeza ubu abaturage ntabwo yarangira ntabwo arakugeraho nk'uko ushobora gusanga wamusezeranyije bwa kabiri yari ibeshye cyangwa ataranyibeshye yarabikoze nkana ari amafuta asanzwe harimo korakisheni harimo ubu nta kintu nzumva kuko nk'ubu ngusezeranyije ndabisinye mu gitabo yego kandi ubwo niyo havuka ikibazo mu myaka makumyabiri ntazamenya ko ari igihe gusezeranya ya iyo korakisheni turumva iba yoroshye kuko ubu ngusezeranye ubundi yaguhanga uburyo icyo cyasho cyakora kugeza n'igihe wazabera minisitiri akabikora yego Amategeko y'u Rwanda niyemerera umuntu kugira isezerano rirenze rimwe imbere y'amategeko keretse abanje guhana gatanye n'uwo basezeranye bwa mbere nyamara umunyamabanga nshingwabikorwa murenge wa Jomo mu karere ka Bugesera yasezeranyije Mugenga Jire wari wasezeraniye mu murenge wa Ngoma mu karere ka Huye ibintu bidasanzwe iyi ni BTN TV ngende Mahoro Samson mu karere ka Rwanda mu ntara y'Amajyepfo Nyuma yo kwegerezwa ikigo gisuzuma ubuziranenge bw'ibinyabiziga kizwi nka controle technique abaturage batunze ibinyabiziga mu ntara y'Amajyaruguru by'umwihariko bo mu karere ka Musanze baravuga ko baruhutse imbone bahuraga nazo ndetse n'igihe batakazaga bajya gushaka iservisi mu mujyi wa Kigali dore ko ngo ariho honyine hatangirwa iservisi urugendo rw'ikigali rwatuvunaga wagendaga ukararayo bakurega gusubiramo randevu gatindi kamara ukwezi amavuta ukabura yatwitse ugasanga uri guhomba iminsi uparitse asiranse yabagiri kubara n'indi misoro yose y'ukwezi wabaguri yabagiri kubara nk'uwo intege nkeya hari igihe yahuraga n'abatubuzi ariko tubita wenda babasherisheri bakaba bamureba inkandagiro bakavuga ati rebe ko wasaziye aha ngaha uramutse utanze akantu wabona kontorore none nk'uko jyayo ugatindayo watinze kuyibona wakoreza nk'amakosa ukajya gukoresha ugatinda ariko ubu ngubu kubera ko hari hafi yo mu rugo kwa bizajya biroroha ntabwo umuntu azajya akora urugendo rwo kujya gucumbika ahantu ugasubire gushaka kontorore kandi ari hafi yo mu rugo ingorane twahuraga nazo ni uko abantu bahuranaga n'ibihombo byinshi hari esanse yajyaga itujyana i Kigali ikanatugarura icyo ni igihombo hari ukujya kurara i Kigali utegereje mu gihe bakureze ikintu cyoroheje cyangwa gikomeye icyo ni ikindi gihombo Nanone kandi hari ibindi bihombo byinshi byiyongeragaho hejuru y'ibyo byose bitewe no gukora urugendo rurerure ujya i Kigali. Umuyobozi mukuru wungirije ushinzwe ibikorwa muri Polisi y'u Rwanda Commission of Police Felix Namuhoranye aragaruka ku mbogamizi zakunze kugaragara muri serivisi zo gusuzuma ubuziranenge bw'ibinyabiziga harimo ibibazo bya ruswa byakorwaga n'abiyitaba komisiyoneri akaba avuga ko bahagurukiye kurwanya bene abo bantu. Inshingano eshatu z'ingenzi z'ibi bigo ni ugutanga umusanzu mu gukumira impanuka z'ibinyabiziga ni ukugabanya ibyuka bihumanya ikirere ni no gutanga ubujyanama bukenewe ku bafite ibinyabiziga bitujuje ubuziranenge zimwe mu mbogamizi dukunze guhura nazo cyangwa zikunze kugaragara muri izi serivisi zo gusuzuma ubuziranenge bw'ibinyabiziga harimo cyane cyane ibyaha bya ruswa kandi ibyo byaha cyane cyane bikunze gukorwa n'abiyita abakomisiyoneri bakorana n'abakozi bacu baba bakora muri ibi bigo bagasuka ba nyiri ibinyabiziga babizeza kubahereza serivisi zihuse kurusha izo serivisi ubwayo iteganya bagamije indonke na ruswa gukorana ruswa ibyo turagukomeza kurwana nabyo turabasaba kutabyemera mwebwe n'abo muziranye mukababwira muti ikinyabiziga kinyuze mu nzira ya ngombwa kihuta uko amategeko abiteganya kandi nta cyaha gikozwe ubwo yafunguraga ku mugaragaro ikigo gisuzuma ubuziranenge bw'ibinyabiziga mu karere ka Musanze minisitiri w'ibidukikije dr Mujawamare Jeanne d'Arc yavuze ko iki kigo kije gufasha mu gukumira ibyuka bihumanya ikirere bishobora gutera uburwayi kubera guhumeka umwuka wanduye ibi bigo bizadufasha mu gukumira bya byuka bihumanya ikirere nk'uko nabivuze bitume noneho abanyarwanda tugabanya n'indwara zimwe na zimwe ziterwa n'ibyo byuka bibi tuba twahumetse mu mwuka ubundi usanzwe ugomba kuba mwiza duhumeka ubu rero kuri twebwe nka minisiteri y'ibidukikije n'inyunganizi duhawe na polisi y'igihugu kugira ngo buri rwego mu birureba
rufashe minisiteri y'ibidukikije kugabanya ibyuka bihumanya ikirere, twongera umwuka mwiza abanyarwanda bahumeka, bityo tubungabunga n'ibidukikije. Ubusanzwe serivisi yo gusuzuma ubuziranenge bw'ibinyabiziga yatangirwaga mu kigo kimwe rukumbi cyabarizwaga mu mujyi wa Kigali. Mu rwego rwo kwegereza iyi serivisi abatunze ibinyabiziga, kuri wa gatanu hakaba hafunguye ibindi bigo bitatu, harimo icyafunguwe mu karere ka Rwamagana mu ntara y'Iburasirazuba, ikindi kikaba cyafunguwe mu karere ka Huye mu ntara y'Amajyepfo, ndetse n'icyo mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru. Ibi bigo byose bikaba byaruzuye bitwaye amafaranga y'u Rwanda agera kuri miliyari 3,491,553,888. Gaston Nirembere, BTN TV.